barangije rero nanjye ubwo baraje baramfashe suko nsambanya barantanyaguza nuko nibyo kuko sinongeye kwihisha kuko nari kwihisha iki ko byari bimaze kurangira numvise ntagomba kwihisha Nicyo cya mbere Imana yamfashije nuko nta sida bansigiye cyangwa imitezi cyangwa iki ubundi muri Jenoside yabaye mfite imyaka 40 nari umumama w'abana batatu ko twabonezaga urubyaro kugira ngo tuzabashe kubarera nari mfite abahungu babiri n'umukobwa umwe muri Jenoside abahungu barapfa na se wa barapfa nsigarana umwana w'umukobwa mbese simvuke nahangaha nk'uko wari wabanje kubimbwira mbere ubwo Jenoside yatwimuye iyo mvuka turaza dutura ahandi gutyo papa yapfuye muri 1991 mama we yapfuye muri 2005 ariko nari umuryango wacu mu bana mvukamo bari baratubyaye turi abana 8 abahungu 3 n'abakobwa 5 hanyuma ubwo muri Jenoside muri 1994 basaza banjye uko ari 3 barapfuye na murumuna wanjye umwe undi mukuru wanjye azagupfa nyuma ya Jenoside ariko ubu twasigaye turi abana 3 mukuru wanjye na murumuna wanjye nuko twasigaye iwacu ariko hano ho aho maze kuba umumama narigishaga muri primaire nigishaga ikinyarwanda igifaransa n'imibare nza gusigara gutyo n'uwo mwana umwe mu nkambi twadahunze gutyo mbese urebye inaha ngaha Jenoside yatangiye kuri 12 nimugoroba kuko Habyarimana amaze gupfa inaha baravuze ngo n'abatutsi bamwishe ubwo abantu bagatuka bakarara bakubita hirya no hino barara hirya no hino mu bikunda mu biki ariko ngewe kuko nari mfite umwana mutoya ntabwo nabishoboye nagumaga mu rugo ariko kuri 12 rero hakurya ahangaha ni abantu baho barahunga bazi nahangaha mbese n'uwo mwana wanjye w'umukobwa aza kujyana n'umuntu umwe wari wahungiye inaha bajya kwihisha gutyo mu gitondo ariko baramungarurira nibwo rero noneho neza neza Jenoside yatangiye inaha kuri 13 ubwo bababishe abantu 5 aha haruguru noneho rero ngo ubwo abavuye hakurya iyo ngiyo ngo ubwo babatanze urugero babwira binaha ngo nabo ngo ngaho nibatangire bice ngo ni urugero babahaye kuri 13 nyine babiciye hano haruguru ku gatari sovu bica abantu 5 ngo batanze urugero ubwo rero nibwo twese twanyanyagiye dukwirwa imishwaro ubwo hari igihe cy'amasaka twihishahisha gutyo tukubita hepfo no haruguru nuko noneho ubundi mbere ku matariki ya 7 kugeza kuri 12 abantu binaha bazamukaga bagi Rwamagana ngo bakajya gusahura nuko byo ntawagendanaga nabo nibyo twumvaga ariko twebwe mbese ikintu kitwa umututsi ntabwo ntaho yajyaga kuko abantu bari baragize ihahamuka tubaho guhera kuri 13 tubona bigenda bica
ariko bigereje kuri 18 mu masaha 3 numva igitero gitwaye umugabo wanjye aho ahantu yari yihishe baramujyanye baramwica noneho bigereje mbese bakomeza nanjye kunshakashaka kuko nagendaga nimuka mu bihuru hirya no hino nuko bigereje mu masaha 9 noneho baramfatishije ariko ari umuntu ubarangiye aho ndi kuko yari yahagenzuye kandi niwe wabanje kujya duhisha ariko niwe werekanye aho turi kuko byagezaga nimugoroba tukagenda tukarariwe noneho bigeje rero kuri 18 nyirizina saa 9 bari bashatse n'imbwa imbwa rero niba baragendanaga n'ahandi simbizi imbwa itubonye iramoka irahagarara iraza nyine bajya imbere batubabangeza iruhande n'abana ariko muri icyo gitero abahajemo umuntu wari wambaye imyenda y'umugabo wanjye ariko nahise mpinduka igiti nuko noneho batu wa mbwakazi wibonye igihe twagushakiye vayo haguruka te ntabwo twabicira muri iyi sambu itari iyanyu ngaho hoshi tubajyane mu isambu yanyu baradushorera umwana mutoya bamuha mukuru we ngo jyewe baramunyaka kuko bari bamaze no kunkuramo n'imyenda nsigaye nambaye akenda k'imbere gusa nuko ibyo nari mfite byose barabinshuza nuko baragenda bamugeza ku isambu yari hirya hariya nuko noneho umwana mutoya bamuhekesheje mukuru we noneho rero umwana mukuru arambwira ati mati wabansabiye imbabazi utungo kabura imbabazi imana y'abatutsi ntitwayirase ejo bundi gitarama n'i Rwamagana noneho ndamubwira muvuga mu izina genda upfe neza imana irahari shaho imana irahari nta kibazo kuko bari yarambwiye ngo mango nabamusabiye imbabazi ubwo bamubwiraga gutyo ko imana y'abatutsi bayirashe baba mukubise impiri mu mutwe yitura hasi yubitse inda noneho umuto yayitura hari yagaramye nayo bamuhonda no gutya kuko babikoraga ndeba nuko barangije rero nanjye ubwo baraje baramfashe suko nsambanya barantanyaguza nuko nibyo kuko sinongeye kwihisha kuko nari kwihisha iki ko byari bimaze kurangira numvise ntagomba kwihisha noneho rero ndazamuka nsubira aho nicara ku irembo aho twajyaga tujya kurara noneho uwo mwana twasigaranye w'umukobwa akajya ajya nyine agakina n'abandi bana ariko urumva ko bwari bwije buracya mu gitondo barongera abagabo baraza mbese bagendaga bankuranwaho bansambanya nuko sinari kwanga se nkabigirane nuko bazaga bakuranwa none se umuntu yaravugaga baravugaga bagahonda impiri abo nibuka ni batandatu abandi simbazi baturukaga hirya no hino abo bo ndanabazi abo batandatu ndabazi nari mbazi ariko ubusinzi iyo baba niba bakiriho niba bari hanze sinakubeshya ntabwo nzaho baba ariko abo bandi simbazi nicyo cya mbere imana yamfashije nuko nta sida bansigiye cyangwa imitezi cyangwa iki abana bapfuye kuri 18 saa 9 se wabo yapfuye kuri 18 saa 3 za mu gitondo bigereje kuri 20 noneho ndavuga nti ubuse ndaguma aha ngaha ndahamara iki
nambaye ubusa ubunterika nzamuke ngi rwamagana ariko nuko nari numvise ko ngo abantu bazamuka bajyayo noneho mbwira aho aho bari bampishe nkingiye iwacu ntimungaho murabiho nuko mbona umugore waho ngaho ampaye umupira w'umugabo wanjye nyine nshyize mu gatuza ndambaye nuko kuko nta kindi kintu nari mfite cyo kwambara n'akajipo bari bansigiye ariko nari ntaramenya ibyahabaye nabo kuri 18 nuko noneho ngo ngere hano hariya haruguru ku muhanda mbona hariya haruguru hari abasirikare naho bari batangiye kuva i Rwamagana nabo bagenda bahunga ngo inkotanyi ngo zari hafi ngo zari zageze i Rwamagana noneho umugabo wari aho bariyeri yari ihoze kuko barayihakuye hariya haruguru nyine ku gatare arambwira ati sege turacyabaho ndicicikira kuko sinabashaga no kugenda narakururukaga ariko hakaba hari igitero bohereje ngo kije kuntwara ngo banyice ubwo nyine nzamukana nabo tugeze hariya rero hahoze bariyeri ku gatare hariya abasirikare baravuga bati abo bagore n'abakobwa mubihorere tuzajya tubarongora nimubihorere noneho cya gitero cyari kinshoreye ngo baranjyana ku ishuri baba ariho banyicira baragenda nsigaraho nicaye aho ngaho ku muhanda noneho haza kuza umugabo utuye aho ngaho hariya haruguru yitwaga Manuel Nzabandora nuko noneho aravuga ati nihoshi nibakureke nibigireyo nyine yirukana abo icyo gitero nawe ubwo araza ansubiza aho narindi hariya hepfo hirya mu gasharu ariko ndagenda ntisubu ibimbaho ko mbonye abantu bajya za Rwamagana naho hari umumama wasanze nicaye aho ngaho arambwira ati abandi baragi Rwamagana ati nawe wicaye aho ngaho ndaceceka noneho nsubira aho ngaho narindi mu gashara ngeze aho bukeye kuri 21 mbwira umwana nti ngwino nkikina n'abandi bana ngwino nkubwire araza ntitugende ntacyo twavuga ngo turafata umwenda turafata igikapu turafata iki turazamuka tujya i Rwamagana ngo ngere tugere hariya ku baporoso twumva abantu batangiye kurasa nabo ngo ni inkotanyi turirukanka nyine ubwo twinjira mu rugo rw'inyuma y'amashuri yo ku baporoso hariya abariho turara bukeye baza kuhadukura ngo nituzamuke tujye mu nkambi ubwo rege mu nkambi nabaye i Rwamagana nuko ababashije kujya gufuya bakagenda ababashije kugira gutegereye sinabibashaga nabaga nicaye aho ngaho nuko bigeze aho nkomeza kumererwa nabi kuko naravaga cyane kandi singira icyo nambara nuko njya kwa muganga ngiye kwa muganga nyine mpasanga bene wabo na mama kuko mama iwabo ni hariya ku Kimihurura na papa ni wabo ni ku Kacyiru hariya nuko iwacu nanjye haho navukiye ku Gisozi nuko ubwo rero bangirira neza ukuboko baradoda kuko naho dore hari ibisebe kubera inkoni ubu n'uru rubavu nuko no mu bukomane na Nyakayaga baradoda nyine urabona iki kiganza kiradoze dore hano imbere n'inyuma ubu nkora gakeya aho ntagira ku kazi nyine kuko navuye ku kazi mu 2000 nk'ubu nyine ninjira mu buhinzi ndahinga iyo mpinze cyane izi nkovu ziragira n'uru rubavu bakubise n'ibere
biragira nk'ubu ndetse aho ngeze ubu nta ni nk'ubu nateye intabera ariko nafuyemo nanirwa gukubura kuko hari akantu nyine nateyemo intabera mu gitondo kubera ko twabonye imvura ejo ariko ubu nibyo ariko narabyakiriye noneho rero ntabwo byoroshye ga ubwo igihe cyo kuva mu nkambi kiragera ndarebe se ndajya hehe ndavuga nti reka manuke nsubire iwacu niko kugaruka inaha rero noneho ubwo amashuri afunguye nsubira ku kazi umukobwa wanjye yarakuze yize na kaminuza yarashyingiwe 2015 ubu mfite abuzukuru babiri gusobanurira umwana ibyambayeho ntabwo nabashije kubimubwira kuko yararebaga uko bankubitaga n'ibindi nuko atarazi ibyo ari byo bansambanya nuko atarazi ibyo ari byo kuko bankururaga banjyana nawe ari hafi aho ngaho ariko ntabyo yarazi ubwo ibi bikomere byo ku mutima nabivuwe na vega navega ariko rero ubu n'iyi nzu reka mbanze kuri iyi nzu nubakiwe na farije mu 2000 ubundi abandi bari bugendaga bubakirwa n'imishinga yo hirya no hino ariko narakomeje ndacumbika nuko irayubaka iribuye narikuye mu mutungo wa gacaca iri tafari nagurishije umurima navuze nti umwana umwe nsigaranye ntazabura aho ahinga noneho ndanayongera utu duce tw'amatafari nkomeka ku nzu nyine kuko umugabo ngo niba arigire iyo atigize arapfa imyaka 30 umuntu yariyubatse nibyo nari ntangiye kukubwira uko avega yagiye itwubaka avega yaratwubatse yabanje kutwigisha kuduhagenda iduha amahugurwa yihungabana yihahamuka ibiki nuko umuntu rero nawe umuntu agerageza nawe kwiyubaka umuntu yagiye agerageza mvuye ku kazi nkahinga ibyo mbonye nkabicamo ibice bitatu byo kugurisha ibyo kurya n'imbuto mbese no kuzigama gutyo kuko ikintu cyitwa gusesagura ntabwo nkizi mu buzima bwanjye inka ya mbere yagira inka bampaye ubwo naje kugurisha inyana yayo nari narayise babyirire nyuma ngura ziriya ntebe mwabonye mu nzu ngenda nyine nshakashaka utuntu gutyo hanyuma amata umusaruro uvuye ku nka niwo mfasha mu buhinzi ukanyambika ngahemba umushumba nkarya bikamfasha nanjye no kujya kwa muganga kuko njya gufata imiti ya buri kwezi yo kunywa n'indwara umuvuduko w'amaraso naje no kugira ikibazo cy'umwijima ari kunywa imiti ngo urakira niko ba baganga bambwiye ubwo rero inka no kuva kera ariko nkiri umwana ngo nakundaga inka cyane nari mfite inyana nari narise za muteteri za konsorata za kigutyo tukiri iwacu iyo ngiyo n'iyi ndore yita mutesi iyo ya mbere yapfuye yitwaga ya manyana
umuntu aharanira kwigira.